Nadine akomeje kurirwa irengero. Hagatoke rero arishimira intambwe amaze gutera mu bworozi bwe bw'inkoko. Nurunana. Ariko si kugenda we. Usiko naje ngukwikiye kuva uturuka mu muhanda ariko kugufata bikaba byananiye burundu. Ese nowe kire? Ewe njye rwose iyo nshinguye ntiwapfa kumfata pe. Utahamagaye ngo umurinde, reka reka niwamfata. Cyakoza kane n'ujye ugaragara pe. Wigumira kwa Filipo. No kuza mu yigisha za kabu y'urubyiruko munsi y'umunyenya n'ujye uboneka. Umva kirerera, ako kirere uzi ko nawe uri umwana we. Ntese wowe kuko uko ubitekereje. Urumva umukozi wo mu rugo yapfa kubona umwanya wo guhora yidedembya nkamwe sha. Birumvikana ko bashobora kutaguha umwanya uko ubishaka, ariko byibuze ujye ugerageza rimwe na rimwe uhagere kuko haba inyigisho nziza pe. Ako nyine kereka nkubwire pe. Rwose sinshaka kuvuga ko ziriya nyigisho ntacyo zimariye pe. Gusa ibyo bibigisha ari byo kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina mukiri bato, rwose ingaruka zabyo nzizi kubarusha. Ariko umunsi umwe ntabwo tubafatira amasomo ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere gusa. Twiga n'amasomo ajyanye na business no kwihangira imirimo. Uravugisha ukuri se? Nakubeshyera iki se kane? Rwose twigishanya ko urubyiruko rudakwiye kwicara ngo rutegereze ibintu byose ko rubiteze ku babyeyi. Cyakora nyine ntabwo ukwiye kwicara uri inkumi cyangwa umusore ngo wumve ko ibintu byose uzabyaka ababyeyi. Icyanshimishije kurushaho rero ni uko batwigishije ibintu nkasanga ari byo nari naratangiye gukora mbere. Ariko kere nawe rwose ntukiyemere nka papa wawe ngo ukabye. Ubwo se nkawe kuko ni nk'iyihe business ufite muri Nyarurembo? None se simfite inkoko zanjye zigera mu 14. Kuri ubu iyo nshaka ikintu ngurisha amagi y'inkoko zanjye nkakigurira nari nze gutegereza mama cyangwa papa ngo akingurire. Oya urabeshya kre, ubwo si inkoko 10 wazigize koko mbaheye. Aha, nawe ushatse wazatekereza agashinga kakubyarira inyungu. Wumve ko izo nkoko zose zaturutse ku nkoko ebyiri papa yampaye. Ibyo bintu se ko numva ari byiza we. Ubu se kre, nshaka kororana ubu ngubu inkoko nazikura he? Ibi ni biki Patri? Ariko kuki mutumva koko? Si umufuka w'imyanda se mabuja? Hanyuma aya macupa akaba akora iki hano rero? Ayo se twamazemo imiti dukoresha nashyizeho ngaho ngo batware imyanda baze kuyatwara. Hanyuma nababwiye ngo iki? Ntabwo nababwiye ko muzajya muvangura imyanda ibora n'itabora mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije. Ya dada, anyimbabara rwose byandenzeho pe. Ndabizi ko tutagombaga kuvanga imyanda ibora n'itabora ariko rwose akantu sinzi ukuntu kandenzeho. Kazakurengaho se kugeza ryari? Dore Nadine yari amaze kubimenyera rwose. Ntabwo yari akivanga amacupa n'imisatsi n'ibipapuro n'indi myanda yose. Ariko birumvikana kuko Nadine niwe wakurikinaga iby'isuku cyane. Urumva rero kuba adahari ntihabura utuntu tutagenda neza. Yewe, Nadine nawe mbere nk'abandi bose. Ubu se ko ari ukuri muri konji, nuyivamo bizagenda bite? Birumvikana ko ntakomeza gutegereza umuntu ntazi igihe azazira. Cyanze bikunze ngomba gushaka undi mukozi kugira ngo nsubire mu kazi nanjye amaze kumenyera. Ahubwo ndibutse mabuja, iriya karabu yo munsi y'umunyinya ni nziza pe. Nibyo. Yewe, n'abajama benshi rwose barayemera ariko rwose hari utuntu. Ikibazo muyifiteho se kandi? Urabona mwatubwira ko muzaduha udukingirizo. Noneho ushatse kwirira akantu, aho kugira ngo amanuke kizimbabwe, akaba yashyiraho guhodika murinda gukomereka. Ariko rwose twarategereje twarahebye pe. Ese ni icyo? Ntabwo mwabeshye pe. Kubera kuba muri konji rero, nibagiwe kubikurikirana pe. Felicien nawe twajyaga twibukiranya muri iyi minsi, afite akazi kenshi cyane, arahuze pe. Rwose mubikurikirane cyane, kuko hari abatipe numvaga bavuga ngo ubanza ari igipindi mwaduteraga, ngo izo godiyo ntazo muzatuzanira. Oya da, ntabwo ari igipindi rwose twabateraga. Ku kigo nderabuzima udukingirizo turahari ku bwinshi. Ndaje mbikurikirane vuba, ndatuzana pe. Aha, bizaba ari sawa rwose. Erika kara kaburo kararinda mabuja. Ndabizi pe. Inoko nyine hari igihe ukabura kano kubona n'udafatira na hakiri kare, ibyo bishobora kugukuzaho. Bikarangira umanutse kizimbabwe. Ni byiza cyane. Iyo urubyiruko rusaba udukingirizo, bigaragaza ko rwamaze kumva akamaro katwo. Ibyo rero bikampa icyizere cy'uko abananiwe kwifata, byibuze bakora imibonano mpuzabitsina ariko ikingiye. Niko bimeze. Ugereranyije Patri, ni nk'abangahe batubaza ku munsi. Kante! Kantengwa! Ndikuza! Uri kuza ariko aho wahereye uturutse Kampala na Mirembe cyangwa uvuye Dar es Salaam muri Tanzania. Nyine wa mama gende ukubura ku irembo ndavuga ni reka manze marangize nzire rimwe. Mwaramutse ariko iki? Naramutse nyine. Iyo naramuka subumbona. Yego kore ko tarusanzwe numera gukya babaye kimabuja. Habaye iki hagati yawe na boss uko nawe mukanya musuje akenda kunkubita. Wagiye urebe bikureba muko. Nukuri ni mumbabarire pe, nyine si ukubamenyera cyane ariko nuko nari nsanzwe mbona murakara bigeze aha pe.
ibyo nta na kimwe bikurebaho kante ahubwo mbwira impamvu abana bose bari guhitwa usobanurira ubwo se wenda ni wasanga barwaye inzoka mu maganza gose mbona izo zikunda gutuma abana bahitwa nyine ndakubaza kukibazirwara se kuko urumva ibyo ngibyo nabimenya mu maganza ariko hari kereka niba ganza ncunga na muri abagayekenye ibijumba bibise mfambese guhekenye ibijumba bibise bitera inzoka ntabwo mbizi mama ganza gusa ibijumba bibisi ivuga bidahiye neza nyine byose bitera inzoka ariko nukuri nditwara reka sinshobora kwemera abana babirya mbareba pe umva kanteva mu mikino ntabwo nagutumeho kunkinira komedi ikigaragara cyo nuko utakita ku isuku y'abana Ako kuko mutambeshye mwari mwasanga abana nabakarabije mu maganza cyangwa rwose mwari mwasanga abana bambaye wenda imyenda itameshe ntabwo isuku y'abana igomba kugarukira ku mubiri gusa ugomba no kugira isuku y'ibyo bagaburira n'ibikoresho bagabuririramo ubu siko kurumva aricyo nakora kuko mu maganza umva sinateka ibiribwa nabanje kubironga neza sinabahera ku masahani atogeje ubuse navuga ko icyumwana naba ari igikikuko Wese ugiye kubagaburira wibuka kubanza gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune. Nukuri ko Imana yamamaganza, nukuri pe buri genda byibuka mbere yuko neka, mbere yuko mbagaburira na nyuma yo gusukuraho bitumye rwose buri gihe mbanza gukaraba amazi meza n'isabune. Nabasuka basukura udutoki twabona amazi meza n'isabune mbere yo gutangira kubagaburira. Ari kurumva ko wakosheje mama. Uburi gihe wasanga ibisambo bikubereye mu ishyamba ntubyamurure. None se yari kuza kwibakazana na Honorine mama? Honorine we seki? Honorine ni igiki mu muryango wacu ku buryo yajya kungurishiriza ishyamba koko? Ni umugore wanjye. Ni umugore wawe da, simbihakana. Ariko se yakabaye we, akwiriye kuza kugurisha ndaho, uri aho ntaho twagiye. Ese ko numva ashaka kuzungura tukirihora, aho nimara kugenda hazacura iki? Ariko ntabwo kwari ukubigurisha ahubwo nashakaga ko agenda kumva yo baduha erega bira biti bimaze gukura kandi bikeneye gusarurwa kubisarura simbyanga ariko upfa kumbwira icyayi mafaranga tuzayakoresha kuko ntiwatema ishyamba ngo nurangize amafaranga yaryo yapfusha ubusa none se bikenera amafaranga birabura mama ubu njyewe nawe nta bibazo dufite byakenera amafaranga ndabyumva ko bihari ariko tugomba kwicara ukambwira utayange nzayakoze iki nawe yahuza yakoze iki Ikitabuze ni ibibazo bikenera amafaranga muri uyu mwaka mushya dutangiye. Hari imishinga myinshi cyane numva wampa amafaranga nahita nshyira mu bikorwa. Eh, ni icyo mba nshaka kumva rero. Ugiye gukora udushinga tubyara inyungu, wendeje cyangwa ejo bundi ukaba nka Filipo, bari abafite amaduka, cyangwa ukaba nka Felician. Nshobora no kutaba nka Felician na Filipo, ahubwo nka n'abarenga da. Eh, ya, ntiwumva se. Nanjye nkajya ngenda nizunguza nkarangwa ida yankangishije ko afite shaka ngo gukora kwa muganga nanjye nkamukangisha ko afite karemera w'umucuruzi di gusa narumvise ngo banza gutema ibiti bitemewe biremewe amakuru narayaperereje ngo ikitemewe no gusarura ishyamba riteze kuko biba ari ukwangiza ibidukikije ariko iyo byeze ujya mu buyobozi rwose ugasaba icyangombwa cyo gusarura ubwo si icyo cyangombwa ntigihenze kareme Cyashikeje ibyo bimashini byawe. Allo? Allo. Uyuvanye. Mwiriweho neza titire. Amakuru yanyu se ko mumpamagaye mu masaha y'umugoroba. Amakuru ni meza. Urikanze se cyangwa nta mwanya ufite? Umwanya wo kubavugisha si ubwo nawe ubura. Ahubwo nari nikanze ngira ngo mugiye kumbaza ibijyanye n'ikigo cy'urubyiruko kandi rwose maze iminsi ntari ku kazi. Yada hari nibindi twaganira pe none tuba dukuye no kuganira ukambira uko hari ya noheri urebye nta kibazo rwose byagenze neza mwebwe se byagenze bite titire jewe sinamenye ko yanabayeho cyane ko nari mfite nakazi gusa wenda kuri bonane bizagenda neza kurushaho kuko nzaba naruhutse ni byiza cyane noneho nkuko nahoze mbikubwira narimaze iminsi muri konje byatumye rero mpugira muri saro yanjye sinakwibuka rwose kuza kudufata ufite saro se buryanye yewe ndagafite karaho gaciriritse oya ni byiza cyane burya gashinga niyo kaba ari gato gapfa kuba gahareka kunganira umushahara ubona ari byiza mbona kamfasha nkagira utwo nikemurira da wagize igitekerezo cyiza aho kuse buryanye
kuzamura ibitekerezo nkareba ukuntu agira aka business kajya kunganira agashahara. Nta kibazo, nimubishaka rwose nzabafasha titire. Ubu ntabwo byakunda kuko tutabiteguye. Ariko nubitegura neza ukambwira nzaza ngo ibitekerezo pe. Ubundi cyanye. Numva ukiri muri konje. Waretse kuri bonana ukazansohoka nukangurira agacupa. Napa gakawa da. Banza agacupa wawe utakageraho. Ariko se ngo amuneza budenga. Budenga cyane cyuki cyanye ndagu. Kunda nukuri kw'Imana, I love you. Ngaho tambuka ujya kuryama bakubonye nuko wakoze wasinze. Mfikigiye rwose sinasinze pe. Cyakora nasangiye n'inshuti zanjye agacupa kamwe, aka kamwe kamwe gusa katagira kakandi rwose. Twishimira ko umwaka urangiye turi amahoro. Wishimye nabibonye ngaho genda uryame databuja. Ngiye kuryama hehe. Fata akaboko unjyane unryamishe twiyunge kubyara ibibaye. Unryamishe asa usanzwe uryama. Neza amatwi. Rwose kumbwira nawe ute. Ntabwo ushaka ko turangiza ibibazo dufitanye. Uragira ngo tubyambukane mu wundi mwaka. Indangwino tujye kwiryamira tuganire kubwira amakuru meza tubyibage byose ngaho ugiye mu cyumba by'abana gukora iki ntabwo waboroshe neza ariko ubwo wagiye mu cyumba cyawe ukaryama nanjye ukandika nkiryamira kubona igico kukinishye de ntabwo nabyemera nijoro wandaje nyuma y'urugo ntabwo rero uyu munsi wakongera kubinkora ngo nemere ntabwo byakunda no ukumva rero ngiye nakwemera kujya kurana n'umugabo ushaka kumfata ku ngufu yewe Filipo ndashaka kugufata ku ngufu koko ibyo uzi gufata ku ngufu ndetse n'indi gufata ku ngufu icyo tumva ni iki se eh wasinze ku buryo n'ikinyarwanda ukibagiwe nkubwire mu cyongereza uravuze ngo ngiye Filipo ndashaka gufata ku ngufu ndetse umugore wanjye nako yenga mutwara izuba riva tukabana tukaba tujyanye abana babiri koko ngo ntumbeshyire none si byo nibyo witwaza ukumva ko kunkwa bivuze kunkoresha ibyo ntashaka abagabo barabona koko none waretse kwirwa ijajisha ukabivuga neza kuvita undi mugabo mu byumva kimwe hari nawe gukemura ibibazo akaba ariyo mpamvu utakishaka ukabivuga bisobanuye ukambeshyera firi ukambeshyera uwo mugabo nabafata nabafata ikizwi nuko nta mugore wakwanga umugabo we adafite undi by'umugabo we yamuhaga ngo ukwezi gushira ukundi kuza ibyo ndabyemeza neza uramufite ok sawa ubivuga uko ushaka icyo nzi cyo ni uko icyo cyumba cyawe ntacyo nzamo niba rero utaza mu cyumba cyanjye ukubura cyangwa uri iki mu nzu wahambere iyo utwawe ukagenda ugasubira iwanyu kuko uhafite kuko ntumva nzaguma aha kugeza ukemuye ibibazo dufitanye rero niba ushaka ko tubikemura ndavuze ngo mbare kabiri wageze mu cyumba turaramo cyangwa uraseka nta soni ufite ururimi seko rwigenga ivugira icyo ushaka ariko nturekuze ko maze kwigira ibyo nazi urabizi aka kanya ushobora kukwereka undi we ntabwo unyumva neza aya makimbirane ko agenda arushaho gukaza umurego uyu muryango wakora iki ngo ahoshe naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa uhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyisa ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.